Twongeye kubashimira mwese mukurikira inzobere TV show. Nyuma yuko umukunzi wacu yifuje ko twamukorera ikiganiro ku buryo wakoresha ukurura cyangwa se utarakinga umuntu aherereye ukoresheje telefone yawe. Mbese ukamenya aherereye bitiriwe bikugora. Ukabamenya niba kubeshya ku bijyanye n'aherereye. Aha, wakibaza uti ese nzabigenza gute? Ubundi nzakenera iki kugira ngo mbikore? Nguhaye ikaze mu kiganiro kirambuye maze nawe ushyire amatsiko. Tugiye guhera ku buryo bwa mbere mu buryo bugera kuri bubiri n'abateguriye uyu munsi. Aha, icyo uzakenera ni telefoni ikora neza ifite nibura Android version kuhera ku 8 kuzamura, ifite nibura RAM iri hejuru ya 1 GB, ikaba ifite na GPS, ugakoresha nibura internet iri ku muvuduko wa 3G cyangwa se igisekuru cya gatatu, ni ukuvuga ikoresha uburyo bugezweho. Gusa uburyo hari ubwoko bw'amatelefone butakoramo no ku matelefone makeya. Nimvuga ubwoko bwa telefone, wumva uruganda rwayikoze, urugero Tecno, Samsung, Sogong, Sony, iPhone, Airtel cyangwa se n'izindi zitandukanye dukoresha. Nk'abatindiye kababwire umwe mu buryo ngiye guheraho. Fata telefone yawe yo mu bwoko bw'izigezweho, yaba Android cyangwa se iPhone, fungura internet yawe ubanze urebe neza ko ikoresha uburyo bwa 3G cyangwa se 4G. Shaka ugira ku internet, aha ndavuga browser iyo ari yose, ushobora kuba ukoresha Google Chrome, Mozilla Firefox, Yandex, Opera Mini n'izindi ntiriwe ndondora. Nibutse ko uburyo ushobora gukoresha kuri mashini cyangwa se mu yandi magambo computer iyo ari yose no kuri telefone ariko ukaba ushoboka. Kandi bereke nkoresheje iyanjye tugendane. Shaka iyo browser jya mu mashakiro, andikamo ijambo best mobile number tracker with Google Map, kanda kuri search, turenge irafungutse murayibona ihisize. Gusa icyo ugomba kumenya ni uko hari ibihugu ino gahunda ya mudasobwa itakoreshwamo cyangwa se itemerewe gukoramo bitewe na polisi y'igihugu kigenderaho. Aha biba bisaba gukoresha country code yemewe, uzahita ukanda kuri iryo jambo rimaze kuza maze hazafunguka muri ubu buryo. Iyi application yakorewe mu gihugu cy'Ubuhinde niyo mpamvu ihita ifunguka hazamo +9 1. Icyo uzakora, uzahitemo igihugu uherereyemo, ni ukuvuga country code yacyo, urugero +250, +254 cyangwa se +257 n'izindi bitewe n'aho uherereye. Aha nigifunguka bazakuzana amategeko ngenderwaho y'iyi application. Wowe ntuzirirwe uyasoma kuko n'ubundi baba bakubwira imikorere y'iyi application. Mu gufunguka kwayo bazakuzanira amagambo ateye atya. Katwifashishe nka nimero zo mu kindi gihugu maze imbereke uko bikorwa. Uzabanza urebe ko haje amagambo akurikira: aliyo track mobile location, track call phone number na phone number location and GPS track mobile location. Uzahita umanuka hari handitse ngo number, wandikemo nimero ushaka kumenya ahiherereye, uhita ukanda ahanditse ngo track number. Hazahita haza rezilita ziteye gutya mu ibara ry'umutuku, harimo mobile number, operator, signal and location on the map. Uzahita ukandaho double click, nurangiza uzahita ubona ikarita imbere yawe iteye itya. Ubundi ukore zoom urebe wa muntu ushaka aherereye koko niba hari hakubwiye cyangwa se niba kubeshya, nabyo ubimenye. Gusa ikibi cyo gukoresha ubu buryo ntabwo wabugenderaho ngo umenye aho umuntu aherereye ukoresheje ikarita. Ahangaha icyo ushobora kubona ni geographical map cyangwa se satellite map. Aha si uburyo wari ubuzi, wari uzi ko wubaho se? Wari uzi ko si umuntu ashobora kumenya aho uherereye? Ntucikwe n'uburyo bwa kabiri ngiye kukubwira. Ikindi kandi ubaye utarakura subscribe wayikora maze ugakomezanya n'inzobere TV show. Mwereke noneho twikomereze n'uburyo bwa kabiri. Aha kugira ngo byorohe turi bukoreshe phone ebyiri zo mu bwoko bwa Android source. Icyo bizagusaba ni uko ufite internet yihuta, ufite smartphone, birumvikana ufite n'uwo ushaka kumenya aho aherereye. Aha ariko bizagusaba kumenya icyo akunda, ese akunda kureba iki kuri internet. Kadutangire kugira ngo ubone uko uzabigenza. Fata telefone yawe, fungura data zawe cyangwa se internet, jya muri Play Store, shakisha application yitwa IP Logger URL Shorten. Terenge iraje, kaba kameze nka camera app isanzwe. Yesitare nk'uko usanzwe ubigenza ku zindi application, nk'uko wabikora kuri WhatsApp, Instagram, Facebook, Cam Scanner. Ntabwo bigoye rero, uzayisitara nurangiza ukore open. Aha noneho niho ubwenge buri, banza umenye icyo uwo muntu akunda kureba kuri internet. Noneho jya muri browser ukoresha
nkuko nazi kubwiye hejuru ushobora gukoresha Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera Mint ndetse n'izindi niriwe ndondora. Shakisha ikintu uzi neza ko wa muntu akunda. Twebwe rero katwishakira ifoto isanzwe, urugero katwandike smartphone, twihitiremo smartphone tubonye muri izi ngizi, katwihitiremo ifoto tubonye muri izi ngizi, kanda handitse share. Bazakuzanira ibintu byinshi, uzahitemo handitse copy clipboard. None aha ngaha rero genda ushake application ya IP log yawe amaze kwestara muri telefone yawe, yifungure ukore ku kimenyetso cyo guteranya, izahita ifunguka imeze gutya. Kanda hano handitse ngo image URL, kora paste ya clipboard wakoreye copy hahandi kuri ya foto. Aha ho rero ugomba kuyitondera ukabanza kumenya icyo ugiye gushyiramo. Ushaka kumenya neza ibirenze kuri ibi, watwandikira muri comment cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp. Numara gupestingamo rero ya foto ya smartphone urugero, kanda hano handitse ngo create option. Aha bizagusaba gutegereza amasegonda makeya. Nko gufunguka bizaba biteye bitya nkuko ubona bije. Aho bindi byose ntuzabitemo, ahubwo kanda hano handitse ngo log domain. Mureke duhitemo nkiriya ya kane hano hasi murayibona. Ubonye kanzeho urabona ko bise byikora automatics. Aho bahita arakora subscribe, wayikora tugakomeza twunguka n'ubundi bumenyi. Noneho wowe uzahita ukanda hano handitse ngo copy cyangwa se aho ubona utumenyetso tubiri tumeze nk'agatabo kabumbuye. Aha uzaba usigaje ikintu kimwe cyane, uzaba usigaje gufungura nka email yawe, Facebook yawe, Instagram yawe cyangwa se ikindi kintu cyose uzi ko umuntu runaka akunda gukoresha. Kadufata urugero rwa WhatsApp, uzahita ushaka umuntu maze ugere muri SMS wandikemo wenda ngo get free 60 GB, maze cyangwa se uti get 100 RS free, uhita ukora paste ya link muri message ubundi wohereze. Aha noneho dukeneye telefone yindi irimo WhatsApp, turi gufata nk'ari wa muntu runaka. Nayifata noneho akabona SMS yaje, agakanda kuri ya link izahita ifunguka gutya. Aka kaboko k'iburyo utekereze ko ari wowe, naho aka k'ibumoso utekereze ko ari umuntu ushaka kumenya aherereye. Ubu ngubu nk'iyi fone y'iburyo ni iyawe, naho iyi ibumoso ni iya wa muntu. Nk'ubu iyi ibumoso yabonye SMS kuri WhatsApp arayifunguye, nta kindi azabona, azahita abona iyi foto. Noneho wowe numara kubona ko yayisomye, uzahita wongera gufungura ya application ya IP log, ubundi ukore copy kuri SMS ya mbere uzabona. Aha uzahita usubira muri ya application yawe ya browser, urugero ni Google Chrome, ushake ijambo IP to location. Iyi ikora iyo muri phone yawe harimo IP log, ukiyandikamo izahita iza, ubundi uyikandeho ifunguke gutya. IP to location identification geography location by IP address. Uzahita usikroringa down ubona handitse ngo try demo, ukandeho. Mu gihe iri gusacinga uzahita ukanda mu nguni hejuru ya telefone yawe, hari akamenyetso kameze nk'akazu, usikororinge down ushake ahanditse ngo desktop site, ukandeho hivivure. Nimara gufunguka uzahita uza ahanditse ngo queue location, ushyireho kiriseri ya telefone yawe, ukore select all, ubundi ukore paste ya link wari wakoreye copy kare, uhita ukora kuri search. Hano bazahita bakuzanira igihugu, umujyi ndetse n'aherereye. Uzahita ushaka hano hepfo handitse ngo coordinate of the city, ubundi ukore copy y'imibare yose. Aha bizahita bigusaba indi application ya Google Map, nayo iboneka kuri Play Store. Ikimara gufunguka uzahita upestinga muri search yayo ya mibare ukoreye copy. Utegereza akanya gatoya hazahita hafunguka akantu kameze nka Google Map ndetse na location pointer. Aha rero uzakoreza umwitonze uzahita ubona aherereye. Icyiza cy'ubu buryo ni uko wahita utangira gukurikirana wa muntu ahari kugeza umugezeho atabizi, ukamenya ubwoko bw'umurongo ari gukoresha, umujyi aherereyemo, igihugu arimo, umuhanda ndetse n'inzu arimo. Ese wagize amatsiko arenze kuri aya? Ufite andi matsiko ku ikoranabuhanga se ushaka ko tuzagusobanurira? Byandike muri comment maze ubutaha nawe tuzagusubize, kandi nawe ukinjira mu muryango mugari w'inzobere. Ikiganiro cyacu nakagaruka, ubaye ushaka kugisangiza abandi
wabikora nabo bakamenya irikora nabo buhanga rigezweho. Njye gutegura ikiganiro kandi nkakigwizezaho ndi signal. Ciao ciao. Inzobere TV show ku YouTube channel ubashe kuzajya ukurikirana byinshi byiza tuzajya tukugezaho ku gihe ni ikoranabuhanga uburezi ubuzima amateka ibigwi n'ibyegeranyo ku bantu mwakunze kandi mukunda muri benshi ndetse n'imyidagaduro kora subscribe bizajya bikugeraho ku gihe kandi vuba Inzobere TV show feel you like hope and knowledge.